mbese umuntu ashobora gusenga ibintu byanyazwe bikagaruka? Is it possible that someone can pray and whatever had got lost comes back? Hari ibintu Imana yari yarakwemereye Yet God has ariko warabitegereje urabibura and you had waited and kubera ko Satani yabikunyaze. Ku Kidendezi TV wahisemo neza. Kurikira ijambo ry'Imana ndetse n'isengesho ribohora byose ku Kidendezi TV. Mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, we greet you all in the name of Jesus Christ. amahoro y'Imana nabane namwe. May God's peace be with you. Mwebwe mudukurikiye kuri urubuga Ikidendezi TV, You all who are following us on this. nizere yuko mumeze neza, Imana ibarinze. Okay, God is still protecting you. Turi mu kwezi kwa gatandatu, We are in the month of June, ariko kwezi ko kugarurirwa ibyanyazwe. the month of restoring what you had lost. Turi mu cyumweru cya mbere We are in the first week cy'uku kwezi kwa gatandatu, of this month June, ari cyo cyo kugarurirwa ibyanyazwe. the month of restoring what had lost. Iki cyumweru cya mbere turaganira ku ijambo rivuga ngo We're gonna talk on the one amasengesho akugarurira ibyanyazwe. prayers that brings what had lost. Imana ishimwe cyane. May God deserve Muri iki cyumweru cya mbere in this first week, tugiye kuganira kuri iri we're jambo gonna share on this word rivuga ngo amasengesho agarura ibyanyazwe. says that the prayers that brings back what had lost. Mbese ufite ibintu byanyazwe? Do you have anything that had got lost? Hari ibintu wanyazwe mu buzima bwawe? Do you have any blessings that had got lost from you? Hari ibintu wanyazwe mu rugo rwawe? Are there anything in your home that had Hari ibintu wanyazwe muri business yawe? anything that you have stolen that had got lost from your business? Mbese ufite ibintu byanyazwe? Do you have anything that had got lost? Reka nkubwire ngo iki ni icyumweru tugiye gusenga amasengesho cyangwa tugiye kureba amasengesho agarura ibyo bintu byanyazwe. Let me tell you that this is the week that you're gonna see the prayers that can bring back what all had got lost. Mbese umuntu ashobora gusenga ibintu byanyazwe bikagaruka? Is it possible that someone can pray and whatever had got lost comes back? Reka nkubwire ngo yego, Let me tell you that yeah, nibyo. that is true. Umuntu ashobora gusenga ibyanyazwe bikagaruka. A person can pray and what had got lost comes back. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana turasanga mu bami ba mbere, We're gonna share the word of God that we're gonna find in 1 King igice cyaho cya gatatu, chapter 3. abami ba mbere igice cyaho cya gatatu. 1 King chapter 3. Niba ufite Bible tunyarukire mu bami ba mbere. If you have Bible, let us then direct in 1 Kings. Abami ba mbere igice cyaho cya gatatu umurongo wa 20. 1 Kings chapter 3 verses 20. Niwe turi gusome twumva ijambo ry'Imana. That is the verse that we're gonna read and hear what God tells us. Reka dusome ijambo ry'Imana. Let us read the word of God. Mu bami ba mbere igice cyaho cya gatatu In 1 King chapter 3 umurongo wa 20. verses 20. Reka dusome umurongo wa 20 twumve iki ijambo ry'Imana rivugana natwe. Let's read. Umurongo wa 20 Verses 20 aravuze ngo says that icyo gicuku arabyuka ankura umwana mu gituza ubwo umuja wawe nari nsinziriye, amuryamisha mu gituza cye, wa wundi wapfuye amuryamisha mu gituza cyanjye. 21 mbyutse mu museke konsa umwana nsanga yapfuye, ariko mu gitondo mwitegereje mbona ko atari umwana wanjye nibyariye. Imana itugire neza cyane. let us also in English version 1 Kings chapter 3 verses 20 it says that and she arose at midnight and took my son from beside me while
while thin handmaid slept, and laid it in her bosom, and laid her dead child in my bosom. In verses 21, it says that, and when I rose in the morning to give my child to suck, behold, it was dead. But when I had considered it in the morning, behold, it was not my son which I did bear. amen. Amen. Haleluya. Hallelujah. Dusomye amagambo y'Imana dusanze mu Bwami ba mbere igice cyaho cya 3:20. We had got the word of God that we found in 1 King chapter 3 verses 20. Iki gice guhera ku gice cya mbere havuga inkuru bavuga kuri Salomo. From this verse 1 they talk about Solomon. Iki gice cya 3 rero, This chapter 3, ahangaha ubwo izi nkuru dusomye with these stories that we have read, ngo bari ababyeyi babiri, that they were two parents, two women. aba babyeyi babiri ngo bari maraya, These two female women, babanaga mu nzu imwe. they were prostitutes and they used to live in one Iyo house. usomye hejuru When you read above, haravuga ngo umwe ubwo yabyaraga ngo hashize iminsi 3 n'undi arabyara. it says that when someone gave birth, it passed only 3 days and another one also gave birth. Bari bafite iminja bombi zenda kungana, They also have the baby which were in the same size, the same years. kuko buri mwana yarutanarwaho undi iminsi 3 yonyine. Because one baby was older than another one only 3 days. Ariko ngo mu gihe ngo bari baryamye ngo nijoro, But when they were sleeping in the night, ngo basinziriye, when they were sleeping, umwe ngaryamira umwana we arapfa. one slept onto her baby and she died. Arangije ngo afata umwana w'umuzima, And he took the other child who was still alive, ngamwambura ngo umubyeyi wamukura mu gituza cye, took her from her mom, arangije ngo amuryamisha mu cye, and he put the other little baby in his, arangije ngo afata ngo wa wundi upfuye, and he took the other one who had already died, arangije ngo amushyira mu gituza cye. put him in the other bosom of the other man. Reka mubwire mwene data, reka mubwire ngo twaranyazwe. Let me tell you, my friend, that we have stolen our things. Hari igihe wabayemo There is time that you have ever been in wari ufite ibintu when you had things ndetse rwose ari ibyawe, and yet they were yours. ariko mu gihe warangaye But in the time that you are not alert, Satani arabikunyaga, the time that you are not serious, Satan took them. umwanzi arabikunyaga. The enemy took them. Igicuku cya nijoro, In the midnight, mu gicuku ni ahantu haba haberamo ibintu bitandukanye kandi bibi. in the midnight, it's when many things, different bad things happen. Satani yagiye gusanga mu bihe bigoye ndetse biruhije, Satan used it to find you in hard and long times, in strong days, heavy days, bad days, kuko utari maso, because you are not serious and awake. arangije arakunyaga. And he took some blessings. Hari ibintu yakunyaze, There are some things that wanyazwe ibihe byo gusenga, he took some good times of prayer. wanyazwe ubutunzi wari ufite, He took some of your wanyazwe bizinesi yawe. He took some of your Hari ibintu Imana yari yaraguhaye, There are some things that God had gave you, ariko nawe utazi uburyo byagiye, but you too, you don't know ntabwo how uzi they ukuntu get byagenze. you don't know how they happen. Ariko reka nkubwire ngo waraguraniwe, But let me tell you that they have umwanzi exchanged. yarakuguraniye. Enemy had exchanged. Ariko mwene data, But my friend, reka nkubwire ijambo ry'ihumure, let me tell you a good word. reka nkubwire ngo muri iki cyumweru Let me tell you that in this week, ibyanyazwe Uwiteka agomba kubikubona, whatever that had stolen from kuko Uwiteka yohereje umurengezi ku buzima bwawe. because Jesus had sent us a Haleluya, haleluya. Hallelujah. Imana ishimwe cyane. May God's name be glorified. Ngo nuko ngo akangutse, And so when she woke up, ngo mu gitondo cya kare ngo yitegereje wa mwana, when he looked on the other side, ngaragwa abona atari uwe, he found that it was not. nawe hari ibirurimo ubona atari ibyawe. And you too, there is times that you are Nawe urabizi neza yuko hari ibintu yours. byawe byanyazwe. You too
know that there are some things of yours had got lost. ariko reka nkubwire ngo uhereye none uhaguruke But let me tell you that from today, stand up. witerere iyo. Don't leave, just leave. hari igihe umuntu There is sometimes ajya abona ibintu byaragiye when person say that something akumva nta kindi kintu yabikora and think that they can agaterera iyo. and just leave. ariko reka nkubwire ngo utabireka, But let me tell you that never you give up. haguruka uburane, Get up and fight for them. haguruka ubwire Imana, Get up and tell God. haguruka usenge Imana, Get up and pray God. kuko Imana yiteguye kukumva Because God is ready to ndetse give. yiteguye kugarura ibyawe And He is byanyazwe. ready to give back ubwo what wari urangaye, when you were not serious. ubwo wari usinziriye, When you were asleep. Imana yiteguye kugarura bene ibyo bintu God byose. is ready to bring those things. haguruka rero usenge, Get up and pray. wowe unkurikiye You who is following, ufite ibyanyazwe, who had whatever, hari ibintu Imana yari yarakwemereye yet God had, ariko warabitegereje urabibura and you had waited and kubera ko Satani yabikunyaze. because Satan. ariko umva ukuntu Imana ivugananye nawe. But listen and hear what haguruka uburane imbago yawe, that get up haguruka and uburane ibyawe, get up and fight what haguruka ubiburane, get up and fight what haguruka usenge Imana, get up and pray. haguruka uyibwire Get up and tell God. kugira ngo igarure ibyawe byanyazwe. Suck that you Tugiye gusenga Imana. tugiye gusenga Imana. We're gonna pray. mbese ufite ibintu byanyazwe? Do you have anything? mbese Satani yarakunyaze? Did Satan steal anything from reka nkubwire ngo izere Imana dufatanye you? Let me gusenga. tell you that to believe God and His icyo nzi faith. neza ni uko Uwiteka agiye kukugarura ibyawe. What I know very Hamwe no well is that gusenga God Imana. is going to Mana mu izina rya Yesu Kristo, imbaraga zawe zirakomeye ndetse imbaraga zawe zirahambaye. hari ibintu byagiye binyarwa data wa twese Satani anyaga ubwoko bwawe, ariko turasenze twinginga kugira ngo muri uyu mwanya ubigarurane imbaraga zawe mu izina rya Yesu. uhereye none nibigaruke mu izina rya Yesu, uhereye none nibigaruke mu izina rya Yesu, uhereye none nibigaruke mu izina rya Yesu. urakoze bana nawe n'ubwoko bwawe mu izina rya Yesu, amen.